Bana banjye, bahungu banjye. Ye, karame muzeyi. Cyegera. Turakumva. Waya hano wakigoryiwe. Iryo se ririmo warizembewe? Cazwa hasha. Papa, kuki uri kuduhamagara udutuka? Hehe, nta no kunsuhuza. Twari turi kumwe, ni nkaho twararanye. Shishwa hariya hakurya, ntukajya usuzugura abantu. Ma, wakegereye umugabo wawe. Sawa mwana we. Ngaho icara. Mugesotama iki kibuza aho cyicara, dore ngo kirabuye. Ariko se papa, intebe nasize hano mva i Kigali njya i Kigali mwazisize? Hajya iwawe. Wahagaze aho se ko? Ese mwarazicanye cyangwa? Shitura iriya garafure. Ujya urekana n'ibi bizembe n'ibi. Umva. Ariko nasizemo harimo kamwe kanegere papa tuganire. Byakozwa. Ariko se papa, jya ureka. Mwanjegera mwe, baza ngo kubera iki wacyana? None se Ufite byagenze? imyaka ingana? 52. Yesu we! Wa mugore, ufite imyaka ingana? 65. Wowe ufite ingahe sha? 30. Dore umuhererezi hajya. Jya ni wowe ubizi na mama. Utarashaka wowe ngo biri kugenda gutya? Ariko rero papa, Ariko nawe urumva ko nkubwire. imyaka 30 atari imyaka mikeya wacyana. Imyaka 30 koko urumva ari imyaka myinshi ku buryo wa Gegera, urumva iyo myaka ari mikeya, 30? Nyine ni Uyu we ni ipapayi yigendera, uzashaka ryari sha? Ese viye kankubaza akantu. Mujye mutereta. Umuntu wazanye ipapayi mama yayisize? Hmm? Ibyo se ari kubibaza nde wayizanye hano? Uzajya Ni kubaza iyi muri uwayizanye. kuganiraho ni inyihajya. Ipapayira. None se wowe uri ipapayi? Genda umusaza mwanzi ingoma muzabaze. Uri ipapayi. Ariko se mwabana mwe muri ibiki mwagiye mwubaswa mukumva icyo twababwira? Yego, barumva se? Oh, ariko mama, twe ntabwo papa tuba twamusuzuguye, ahubwo Ko abavuga mugatera ijabo hejuru, mwagiye mubanza Mubona mudashaje? Ikibazo ni uko batari kubasha. Wazanye iby'imamayi. Tumubwira ikibazo papa, ni uko tukubwira ntiwumve ikibazo dushaka kukubwira. Nyanyanyanyasha, nyanyanyanyasha. Ariko ushatse wanatega amatwi tukakubwira mubyeyi. Ngaho tubwire. Ariko njyewe murabizi, mu minsi yashize nabaga i Kigali. Ni Ariko kwa nyoko se? Oya, urabona nawe naragiye gupagasa. Wazanye Kubera iki? mushaje, nagira ati turebe ibizatubesha ejo hazaza, ariko nungutseyo umukunzi. Ubwo ngubwo uratereta? Aha papa, wampaye rugari ukirebera ra. Wishinyagura. Wampaye rugari Icyo ukirebera. cyana gifite nyashi se? Ahahaha, nyashi gusa. Ko nk'iri rizembe. Ibyanyashi rya nako ibyanyashi cyabikuye hera nako wabikuye hera? Ah, kumiro ni amabuno y'ihene. Ibinyashi se si ibisurisho, muhungu wanjye? Ibisurisho? Bimwe nyine by'inyuma, bimwe bigenda bizungura nk'ishashi ikirimo amazi bigenda. Kandi warizembewe nawe ntibazagukira. Erega buriya n'aka kaguru ubona nakazanye gafite ibibuno birimo amatagisi. Birimo nyashi. Oya, buno kandi twumvikanye ko ari nyashi. Nabyumvise, warizembewe. Ariko wowe n'umwana wawe, ibintu mubamo muba mwumva bizorohara? Ibiki ni ibiki? Ibyo Byaremereye. bigambo muba muvuga muba muri kubikunda. Ibihe? Nk'ibyo bintu ngo by'ibinyashi wowe. Yewe, nta kindi turi kuvuga, ndakwiyamye akagore we, ndakwiyamye akagore we. Uba umeze ute? Umuhungu wawe n'ubu ushaka kubwira ko agiye gushaka, ikindi kibazo ufite ni iki? Agiye gushaka nyine na bose rega, n'iki kiri n'umwembe we kirashaje. Nyine nawe ubwo yabyumvise. Njye ndacyari umuteja viye. Ufite imyaka ingahe sha? Si 30 se? Mukambwiye 31, havuyeho umwe mw'uyu munota. Izembe rigenda ricaginga Ntacyo, amagambo. witonde, uyabanze yatuzanire umukazana tumubone. Oya, bashaka ko ubukwe bwabo buzabera rimwe, njyewe shaka ko ubukwe bwabo Ese buzabera. barangana? Ndakwiyamye. Ariko se Ujya ucisha make, ntabwo barangana. Akagore katuba umugabo, ndakubwiye ngo ziba wakagore we. Atunda ko yamye icara hasi wagasaza we. Warizembe udashaka Oya, kwataka mbere. akomeza. Ndashaka Utema. kwataka umumeri kandi ibyo twakubwiye bihari. Oya, oya. Jewe Icara. narababyaye mwa Icara, mwe. icara, icara. Ugabanya idobora aho ngaho. Niba Umugabo wagabanya idobora. Niba twakubwiye Niba uzi ko ushaje, jya wigira umenye ko ushaje. Sha, mbonye buno bari kukwereka. Icara. Icyo nshaka ni uko mumvira mu rugo mugatumuka mukagenda mugashaka abo bagore mukabazana. Dore inyecuru nta nubwo ikimpagije, ntabwo ikimpagije nyine. Gusa oya, ariko nta kibazo, ibyo reka tubyihorere, ariko ushaka ko nyine mwumvira. Kiviye. Ariko se papa, uri kuvuga ati mama ntaguhagije. Erega karashaje aka gakecuru. Ase kuba ashaje ko nyine ari bwo ari wowe umushajishije? Reka, reka, agira namuzanye yongere ariko asubire ibukumi. Ntabwo ari kuva watangira kumubona, si uku nguku yangana. Oya, mama yaje ari inkumi, kandi ubona ko nawe ugiye kumuganga gushobozanya arashaje. Nazo. Oya papa, ntabwo ari ugushobozanya na papa. Kandi viye, nawe ufite ibintu mu Ase mutwe. ubu papa, Umutwe ko ndi wawe kumva ufite amagambo maremare, ubu mukazana we nimuzana uzamwemera? Mukazana apfa kuba afite bya nyine babwiye haruguru. Bimwe nyine. Ariko Cyangwa ushaka kuzajya udutera ipafu, viye nako. None se mbajije agapipi rimwe? Gapipiri. Aha nzaba mbarirwa ibyawe wa musaza. Ukabivugana mama yumva. Hanyuma se mumviriye mu rugo ryari ko murararamira ijoro ryonyine? Uyu munsi umwe wonyine niwo mbahaye. Ejo mu Tanzania bakazana, birahinduka, birahinduka, birahinduka. Mva nkubwire viye, ubimbwiye inshuro zingahe? Kigali ku myaka Si ubimbwiye inshuro 9, ubwo ni abasisiteri 9. Ubwo se uzabashobora? Njyewe narihanganye. Oya, ntabwo Ariko se kubashobora. Nanjye ko nahisemo umwe, ubu 9 nzabakura ahera? Uzashaka n'abandi none se, kereka niba uzi ko nguwo umwe azaba ari uwo uzaba uzanye Njyewe ngo ndebe. nzabaronzanye papa, kandi ni Nyine ngo n'uwanjye. ndebe, uzaba Oya, ni ndebe. n'uwanjye. Ariko se viye, nawe uri ikorosi ryo kwa mabuna arenga ngaho, nyumvira ibyo bintu uba utangiye kuzana. Okay, nari mukora ibyo ngibyo ngiye mbabwiye, nta kindi. Muraremo iri joro hano mu inzu yanjye, mwiguswuguswu mw'aka gacurama kacu. Ubundi buriho Kanje. Uranyitiranye, nzazana ibyana ku buryo uzahita Bivuga se nyine ubishyira mu bikorwa, ureke kwirirwa urushinda ikogo. None se aka kanya wenda Ariko se wikura, urabanza nkajya kubireba hano hirya kwa Nuzi. Ntukasuzugure siko. Ebere zahaha izawe. Se wakicara. Akira irebe muri mukorogo yawe. Ariko papa rero, ngewe muramu uno munsi wonyine ngomba kumuzana nkamubagezaho. Cyangwa ntabwo wumva ahubwo? Oya, njye ndumva. Ngaho genda se, mva imbere. Kera hose se wabagaye? Arega. Yavuze ngo mva imbere, ahita ugenda noneho. Ariko se papa, wowe wagiye utwara umuntu gake, ubu nimuzana ufite ayo marere gutyo nturatuma Kuki wa mabere? Ah, reka njye kumuzana nyine, nta kundi. Nicyo kiri umuntu cyane nacyo kirashaje cyo. Bave, ntuntware nk'ihene, kuko njyewe urabizi ndi bucura bwawe, ntanakizana n'ejo bundi. Ntacuranguke ku mukingo. Cura bwawe. Yajya ntaho bucura butaba. Viye, ntari bika kanzana uwo muturika wanjye, wenda wampa amahoro. Genda hanze ujye kota izuba, dore bwawe baragenda imbere ariko. Iyo ujya kota izuba wowe ushaka, njye ntabyo nshaka. Una tujya kuryotana ntitwashaka. Yewe, genda nzagusanga. Agakecuru. Genda. Akagore. Genda. Usohora ariko mu nzu yanjye ubundi. Genda ujya kota izuba. Besire. Sibyo ushaka. Besire. Ihute. Njyewe pati ngiye gukwama hano, icyana kiraza bwa mbere ndahita ngihwikira, ubundi ngende nereke ririya rizembe ryanzengereje, wenda nabona amahoro. Nayabona pe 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 pe. Ariko se ubu ko yantumye umukobwa, nzamukura he koko? Ariko hari ahantu, ariko ndicara hano ndamutegereza, uraza bwa mbere sha araba ari uwo tu, namwanga sinzi icyo araba ashaka. Iwe nari narabuze. Wari warampuriye he? Uranzi? Nibwirire sisita. Umbwira iki? Tuza nkubwire ariko. Mbwira iki? Mbwira utankozeho. Twumvikana ko se ntabwo uba ushonora. Cyo ni iki? Uri uwa hehe? Gangsta wagwa. Uranzi se? Unzi hehe? Simuzi se? Reka, sindi buwino. Mva nyine nkubwire. Umbwira iki? Waretse nka Wowe mbwira, ndakumva. Nyine. Nyine iki? Muzehe. Muzehe wahe? Yanumye icyana warunu. Icyana cya hehe? Kigenda ute? Gikora iki? Si wenyine, ntabwo ubibona ko nkuze? Nkeneye umudemu. Ese umudemu umukwiye unzi hehe? Erega nushaka unyemere, ntabwo uncika. Nkwemera, nkwemera iki? Nagutsindiye. Watsindiye hehe? Yese ko yakuntumye, ko nakubonye? Iyi godi. Ko byagenda kose erega Mva rero agahungu we. Agahungu? Agahungu nyine. Si ko ndi N'undi munsi umuhungu? ntuzongere Ko ndi kumwikozwaho. umuhungu mwiza. Unzi hehe se? Uri kumpora iki? Nkuhora iki? Mwiza hehe Erega se? nakubonye uri Abeza ihoho. abasuta babi basa gute? Ntabwo ncika, uri ihoho. Hehe se? Ndagutsindiye. Ndagucika da. Va rero nkwibwirire demo ryanjye, n'ubundi nakubonye, ntabwo ncika. Ndagucika. Reka nkubwire utuntu tw'ubwenge kugira ngo wumve ko ngenda na sérieux. Iwacu dufite impangu za danger, imodoka za mu danger. muhanda zirahari, icyubakwa nagiteretse nk'ahariya no kujyana, tugahita dupanga ibintu mu mirenge n'iki, tukazwezwenyura nyine, nkahita nkutamago. Ariko se? Ntabwo ugwamo se? Kare ntabwo. Erega ntacyo uzabura iwanjye. Ndose utajya no kunkoraho. Aha rero nkubwire, ibyo byose wambwiye ntabwo byanshitura. Erega nubwo Habe utari na gato. ikinyabiziga, byagushitura. Binshitura binjyana he? Reka nkubwire, mfite ibintu hariya biri gupfa ubusa, unyemere uzagende tubyiteho, wakintu tubizwezwenyure. Biri gupfa ubusa? Nta matungo mugira? Mva nyine Tuza gutega nkwibwirire. abantu mu nzira. Mva nkwibwirire, njyewe naje nje gushaka umudemu, nakubonye, ntabwo ncika. Ariko ndagucika, ariko si abasore wowe. Zakugurira n'akamodoka erega. Akamodoka? Gusa amavatiri tugeze ari mu rugo, aparitse mu rugo, ngo akamodoka se? Nta n'isoni ugira? Nyine reka nkubwire. Ehe. Base ko nifitiye agatima keza, ntabwo wanyemera? Agatima keza? Rega abantu bose ni uko, abasore bo muri iyi minsi mwese niko muza muvugisha ngo imitima myiza. Ntabwo ndi uw'iyi minsi. Udenze n'uw'iyi minsi. Ndakuze, mfite imyaka 30 yanjye. Nubwo waba ufite 100 di hadi maze kumbwira ngo ufite agatima keza. Iyi mfite Wenda ibyo agatima. ngibyo, ariko ari byo kuzana ngo imitungo, ngo ibiki biki, imitungo kuri iyi si nta kivuze. Cyaze. Twese turagenda tukabita he. Cyaze, mpfanye agatima. Mpfanye agatima. Uranyemeye? Ndakwemeye. Viye, ndamwemeje, ndamutsindiye.